Imifuka yanjye ujyana sha. Urabanga isake wowe? Ako mwana warasaze. Wabonye bangura isake? Ni abo. Wabibonye hehe? Hari wabibonye? Hari wabonye bangura isake? Subiza hari isake mu nzu yanjye. Ntikwiyangirira wabonye bangura isake. Cyane cyabaye. Ubundi se wa ariko se byagenze bite? Nawe nanjye barimo gutora. Yewe mugabo. Yego yego. Byagenze bite? Byagenze umwana uzi. Bamwumvise? Barayibangurira isake se? Ni barayibangurira. Isake barayibangurira. Barayibangurira. Uwanjye se yibanguriye se? Wawe ni umusazi. Amanga data. Waje uno Celeste. Harya si wambwiye ko iwe yibangurira? 100%. 100% gusa se? Ahubwo 100 ni 120. Urakoze cyane. Isake barayibangurira. Isake barayibangurira. Ahubwo wasaza. Isake barayibangurira. Iwanjye mfite amagi 24. Ibyo ni iki? Ayo ni make. Mfite amagi 40 y'isake. Nuko rero. Rero umwana ajye kubangurira. None ubwo barayibangurira. Barayibangurira. Ayewe shaka namurenganya. Nubwo bizi. Nibyo. Reka umwana bari bakurenganya. Genda ujye kubangurira. Genda ubangurire gusa nyine nabyo ni byiza. Ihute genda ubangurire, genda ubangurire. Ntabwo bisanzwe. Isake bakayibangurira ni ibintu bisha vuba ni ikinyejana. Ko muri ufite ubwoba nkaho wambaye wa kigabo. Banza mve nkubwire. Usibye ko babangurira isake. Urabona umugabo wambara isutiye. Kuki? Urabizi ibyo wenda ntabwo kwiruka kuba yawe icyo mvuga. Urabizi wenda ko nta nko kwiruka. Ni nkuko nta n'isake yatera iki. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga? Ushatse kuvuga ko nyine nawe watubazaga ubususu. Turatubaza ibintu by'amafuti nawe nyine wigeze ubona nta mugabo wambaye isutiye ubaho nta nubwo wabona umugabo uri kugeza. Uramubona? Uramumbwira. Ushatse kuvuga ko inkoko idatera rero. Ntabwo itera nyine. Akaba agiye kwibangurira he? Siwe mugiriye inama. None se wowe uyu mubuza se? Iyo umubuza ntabwo uri umugabo. Ntibibaho. We ntabwo bibaho. Ushatse ko munyemeza ibidashoboka. We ntibibaho. Usukubizi wabyo. Nawe uri umuntu w'umugabo. Mbabwire mwe abagabo mwe. Inkungu z'inkware ishoka agaca akayireba.